Ni RTV ni Versus turi kumwe na Pastor P. Pastor P imyaka myinshi ari mu muziki nyarwanda n'uyu munsi aracyakora umuziki nyarwanda, ni producer mwiza, no muririmbye mwiza, yatangiye ashaka kuza pastor ariko biranga. Uyu munsi ari umuziki ariko byose yarabikoze cyane. Turi kumwe ambeje shaka kuba pastor jewe. Kubera iki wise Pastor P? Ahubwo se kukinyita Pastor P buri nge wihamagaye se? Hoya ni wewe wise Pastor P. N'abantu barinyise. N'abantu bari kwise. Ni bande abo ngabo? N'abantu Imana yakoresheje kureba icyo nzakora ko nge nemera ko ndi umupasiteri buri. You see? Umupasiteri ni uburyo bisobanura umushumba. Umushumba rero icyo waburagiye cyose nge ndagira umuziki mfite ibyanjye mu buryo bwanjye, ndi umupasiteri mu buryo bwanjye. Okay. So pastor nyine ni umushumba, nanjye nshobora kuba umushumba. Ariko biterwa n'ibyo uragira. Uramutse uragira inshisho urumva ntabwo waba uri umushumba uri seri. Arakoze cyane Pastor P, wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Mwakoze cyane. Ndagira ngo tuganire ku muziki nyarwanda. Reka turebe uyu munsi aho duhagaze, aho twavuye ntabwo ari heza cyane. Ntabwo twavuye kuri uyu munsi aho duhagaze nanone ntabwo ari heza cyane, ariko Imana ishimwe ko turi hano uyu munsi. Hari byinshi turibuze kuganiraho, turaza kuganira ku bintu byinshi kubera ko ufite uburambe muri ibi bintu, ufite uburambe wabanye n'abahanzi benshi batandukanye. Ariko mbere yuko twinjira mu muziki ho gatoya, dufite icyorezo COVID-19, COVID-19, coronavirus. Ibintu uvuze wayibonye? Samanga umbwira ikintu cyanditseho. Umujyi wa Kigali, akarere ka Kicukiro, umurenge wa Kigarama, kutambara agapfuka munwa, contravention y'uwafashwe agurisha cyangwa agurisha. Okay. Amazina Bugingo Dagia Patrick Zananga. Mu gitondo ibintu bya COVID ntabwo ari ibintu byo gukinisha. Ni n'ibintu natekerejeho umwanya munini cyane. Nagiye gukora sport, njya kwirukanka. Ndi kwirukanka nayo mfite agapfukamunwa. Ndirukanka ngera igihe ngakuramo kubera no ku ruhani iki ngakuramo. Ndikwirukanka ariko urumva narindi mu bantu ko biri kose. Mbona imodoka y'umurengera ahagaze ati urira. Ntabwo wambaye agapfukamunwa. Ye baba we mitandurira kubaha ni ibya mbere, no gutanga urugero. Ndurira tujya ku murenge. Njyauna n'abashimire. Nagezeyo ku murenge. Urumva nagomba kwirirwa ubundi muri stade. Ko bimeze? Niko bimeze, niko amategeko ameze. Ndagenda ndisobanura ndavuga ni ntabwo uko biri kose ndi kwisobanura ko nta kosa mfite ikosa ko ntabwo nari nkambaye ndi mu bantu, ntabwo ndi kwiregura, ariko mumfashe nari mfite kujya kuganira kuri televiziyo n'ubundi nubwo nakwirirwa muri stade. Ubwo nimba muza binyishyuza ubutaha cyangwa cyeko mumfashe. Nshima na leta n'abo bantu ko banyumvishe ariko abo yatishyura amanda anga ndayishyura wenda ubwo no kugira ngo bambare kwa kugira ngo nze ntange bono ubutumwa. None ikintu cyabaye nyuma hari umuntu aganije gato mu kanya ndi kumwe ati ko banciye amande, ahita ambwira atariko uziko byemewe ko utambara agapfukamunwa uri gukora siporo atushobora kwiruka. Aransobanura ibintu byinshi numva kuri we afite rezo, ariko afite rezo ku mategeko, kurwana n'amategeko nagari kurwana na corona. Urumva nge ndavuga ni uko biri kose wakambara utakambara nabo baragerageza kugufasha mu mategeko wakurikiza kugira uke, ariko harimo nimba uzi kuri mu bantu icyo waba uri gukora cyose ugomba kwipfuka, ugomba gushyiramo iyo ntera ndende. Nta mpamvu yo kuvuga ngo kubera ko ngo byemewe gukora siporo utakambaye ugiye mu bantu ukambaye, n'ubundi uri kwiexpose kandi no kwiexpose n'abandi. Icyo kintu rero bampannye nanihannye n'Imana imbabarire namwe abanyarwanda mumbabarire kandi namwe baguciyangaye ni 10,000. 10,000 ni menshi bro. Nge mu busanzwe nkunda amandazi, baze nk'amandazi ni 10,000. Ni menshi. Ariko rimwe na rimwe ubona biterwa n'iki? Wenda haruho nkuko wari uri muri sport, wenda nuko warucyuka gakuramo, no kwirengagiza cyangwa wenda nuko wumva ko ntacyo bitwaye ariko nyuma ukaza gutekereza. Nirebyeho kwirebaho ni bibi. Nirebyeho kuko navuze ni nge ndarushye reka ngakuremo nirukange. Okay. Ariko sinarebye ese ndamutse ndwaye abone ndi guhumekeraho ndamutse mbanduje, ese haramutse tugize uwo duhura akane nyanduza nanjye nkaza kwanduza abo tubana. Ibyo bintu rero byose nge nkunda kwirebaho. Noneho ikintu cya mbere cyabanje kunsetsa, nashatse kurakarira umuntu umfashe
kundi kumusaba n'imbabazi ntanyumve ariko nibuka ko ari mu kazi ke kandi ari uri mu makosa bane we tegereza niba kubabarira barakubabarira ariko wishaka kumvikanisha ko ari wowe utari mu makosa y'akazi kanye nagakoze rero ikintu cya corona ntabwo ari uko ngo amategeko akwemerera kwambara agapfukamunwa hano kutakambara hano ni wowe ugomba kumenya nimba uzi ko niwawe mu bwiherero ushobora kuyandurira mu gihe mukambaye ushyiremo intera ndende icyo ndibaza ko ari isomo nize ubu ngubu ntashobora ubutaha ntabwo nagenda ntakambaye cyangwa ngo nkore siporo uko nguko gutyo gusa mu bantu ntakambaye icyo rero ni ikintu ubu ko mutoje bamita nibuka controversy nanje hano nyizanye mvuga ni ndayereka abantu namwe muzitonde batazabaca amafaranga mukanirirwa umunsi upfuye ubusa wiriwe muri stade hari urubyiruko rudukurikiye kubera ko uyu munsi rimwe na rimwe abantu bavuga ngo covid ngo kugira ngo ikwice ngo no kubukuze ngifata abantu bashaje ngifata abantu bafite imyaka ko izamura ngo za 70 nicyo ababwira arakaruna kamwe kasekeje corona covid-19 abantu bazi ubwenge ku isi banize batubwira ukuntu ikomeye n'ukuntu iteye ubwoba n'ibintu ukuntu tugomba kuyirinda ariko abantu twiganye bataba n'umubare 5 ba mbere no muri 10 ba mbere nibo umuntu uzakanyumvisha ko corona nta kibazo ubu se ninde wo kwizera uretse nizere nizere nzi twigana nta n'ikintu ambwira ataza no mu ba 10 ataza no mu ba 10 ba mbere ni uri kungira inama ati corona nta kigenda ariko abantu babyize banazi ubwenge banatuyobora kutubwira ati ni ikintu kidanje ivyo ni ibintu rero tudaha agaciro gwa agaciro ukuri kurahari nimba bari kutubwira ati iki kintu kiraremereye n'iki nimba utanabisobanukirwa iki ni kimwe nyabona vuba iyo udasobanukirwa ikintu ntago bisobanura ko icyo kintu atari ukuri ushaka kutagisobanukirwa no kutacyumva n'uburenganzira bwawe ariko kutacyumva kwawe no kuba imyumvire yawe ifitanye igarukira ntuze gutera ikibazo abandi bantu kubera ko hari igihe ushobora ni byiza kwidefanda ni byiza kwerekana amarangamutima yawe cyangwa ariko mu gihe biri buze bikangiza ibindi banzi bigumane cyangwa babikandira aho ngaho kugera igihe uzasobanukirwa ko ntabwo wowe ugomba abantu bagomba kuba victime kubera wowe icyo kintu rero ni ikintu cyo gukoraho personnellement ni ikintu ukoraho ku giti cyawe ntabwo ari ikintu ukoraho muri rusange urakoze cyane Pastor P atugiriye inama nziza ku muntu wese ukurikiye RTV ku muntu wese ukurikiye Versus ari byiza kugira ngo dukurikize amabwiriza duhabwa kugira ngo dukomeze twirinde COVID-19 aba ari byiza kugira ngo ubuzima bwacu butajya mu kaga ndetse n'abavandimwe n'inshuti zacu abo turi kumwe bose ejo n'ejo bundi dusubire mu buzima bwacu busanzwe cyane turaza kuganira ku muziki turi kumwe na Ezra Kwizera turaza kugaruka ku ndirimbo ye One by One ariko mbere yuko twerekeza kuri Ezra ho gatoya ikibazo cya mbere winjiye mu muziki ushaka iki intego yawe mu muziki yari iyihe kugeza kuri uyu munsi icyo kibazo kirakomeye kuko cya gituma n'abantu babeshya kandi njye nitoza kutabeshya ari igihe umuntu atangira ngo nari mfite indoto izi nizi ngiye to be honest vugishije ukuri ngiye umuziki warankuruye icyo ni icyambere iyo ukunda ikintu kiragukurura hari gukunda ikintu kikagukurura hari no kwikurura ku kintu ukunda ni ibintu bibiri bitandukanye ngewe cyarankuruye naragikundaga kiranankurura hano hose nisanga mu bintu by'umuziki atari nge kandi nabikigizemo uruhare noneho ari na mpamvu nta nubwo narinzi ko Ezira mwamutumiye byashimishije asanzwe Ezira yasetse baguciye amande Ezira ari mu bantu ba mbere Imana yakoresheje kugira ngo nyine abone impano zanjye muri iyo minsi nakoraga ibintu by'amarangement akabona ko iyo mpano y'umuziki hari hamwe n'umugabo witwa Robert Sangano ndamushimira cyane mukuru wa Atome uramuzi mukuru niwe muntu kera nkiri n'icyango ndebya ndi gucuranga arambye tufite impano kankorera ubukasete buri indirimbo zigezweho tugende umva ukuntu bimeze we na Ezira n'abantu ugenda ashimira cyane abo ngabo n'abantu b'ingenzi noneho rero ntangiye gukora umuziki nkabona n'abantu barapresiye ibyo nkora natekereje ibintu bibiri niki kintu kindi uzi gukora neza mu buzima sanga nta kindi uretse umuziki cyane ese nimba ari uzi uzabaho gute uba umuntu abeshwaho n'Imana afite nzabikora nk'akazi sawa ese akazi gakorwa gute nangira kwiga no understanding ko ibyo bintu nabikora nkabona koko kandi birantunze rimwe nabanje kujya ngira na fight na papa atabyumva ibintu by'imiziki ariko rimwe aza kwica rimwe ambwira ijambo rimwe nyuma abonye bitangiye guca marambwira ati aterega burya umuntu abagucyaha kugira ngo ube umugabo ubone n'inzira yawe ariko iyo wamaze gukora nyine ukaba umugabo ukabona inzira yawe umuntu bagira ngo ubeho unakure rero n'ikindi kintu kiye kiba buriya njya nkunda kuvuga nuko hari igihe umubyeyi usanga wibagirwa ko umwana nawe ari umuntu
uko yaba ari kose apfa kuba yavutse aba ari umuntu. Nimba afite n'umwaka umwe ukamubwira ikintu ukabona asa n'ujunguje umutwe, ntuvuge ngo uyu mwana afunze umutwe, nawe banza umusobanurire noneho urebe ko atabyumva. Nanga kubyumva nibwo arafunze umutwe, ariko umwana nawe uko biri kose umuntu ni umuntu. Rero inzozi zanjye yaraziyobaye kwagera igihe amenya ko nk'umuntu nanjye nahisemo mpitamo umuziki. Rero mu kuwuhitamo nabanje kuhitamo ibintu bibiri, nkubonamo inyungu ki mu kazi, apana mu buryo bw'amafaranga. Kwiga gatera imbere gute, akazi kanjye nzagakora. Mba niba iburyo iyo umuntu aje tukavuganira ku giciro, indirimbo ndagura gutya, tukamara kwemeranya, icyo kiba kigiye ku ruhande, kiba gikurikiye ni kakazi karaza kugenda neza gute kw'icyo twakemeranije tugiye gukorana. Rero ako icyo kintu cyo kwishyiramo gukunda akazi no gukora ibintu byiza no kudashidukira ngo ibintu bigezweho cyane, byaramfashije mu kazi kanjye. Kuko abantu baraza bakambwira ati hagezweho no style, hagezweho pop, ibintu bikubita gutya, kudakora pop. Ariko umutima nkisangamo iyo style sinyifite, nkisangamo ngewe ndashaka gukora umuziki mwiza, pana kuvanga bigezweho, ndashaka gukora nta kintu. Buri kintu kigezweho kiba ari kibi, kuko hari ibyagezweho mbere yabyo kandi bari bazi ko ari danger. Kigezweho kuvuga ko kize nacibwaho hakazaho ikindi kizagerwaho. I prefer kuguma ku kintu kitagezweho ariko kiri normal, kimeze neza, gihoraho. Nibyo ngibyo nashyira ingufu muri urabona nk'ibintu bya technology bigenda bihinduka. Ni byiza ko tubyiga ariko ukabijyanamo na natural, n'ikintu cyawe kiri naturel. Nagiye numva technology ze nkabona muziki yo gukora myinshi electronic isaba computer nyinshi, ngenzi gucuranga cyane. Ahubwo ni gute nakwiga iriya computer kuyihuza n'ibyanjye, ngenda nishakamo uburyo no kugira n'ubu ngubu mvuga ko wenda nkora abantu bavuga ati ubarakoze, nge numva ntarakora nibwo ngiye gutangira gukora akazi. Nabanje ndishakisha ndibona. Hari ahantu hamwe mu gitabo nigeze nsoma ahantu havuga ndi kugira ngo asangize urubyiruko akantu karamfasha. Niyo muye n'umuntu uri successful, burya ngewe nkunda kumubaza ati mu myaka yanjye ungana nanjye watekereza gute, wakora gute? Kuko ntabwo nshaka kubaza ibintu by'imyaka 50 ukuntu ukora muri ako kanya ngifite imyaka 30 bidahuye. Ntabwo bihuye ibyo ngibyo. Ufite imyaka 20 ufite ibindi wabayemo mbere yanjye, ngimbwira mu gihe cyanjye wabigenzaga gute kugira ngo compare n'iki gihe ndebe ukuntu ngiye na overcoming. Rero icyo kintu nasomye mu gitabo, nasomye bivuga ngo kuva ku myaka 12 cyangwa adolescence kugera kuri 20 ukiri umwana ufite ikintu ukunda ukora, no kuva kuri 20 kujya kuri 30 ushobora gukora ibintu byinshi icyarimwe, utuntu twinshi kandi ukadukora neza. Ariko ugeze muri nko kuri 30 kuzamura, uba ugomba kumenya muri bya bintu byinshi wakoraga ni iki kintu kimwe ushobora gukora kizantunga ubuzima bwose. Icyo ngicyo ubu nanjye mfite 34 muri icyo gihe nasatiriye ko ubu ngubu nzakora umuziki. Urumva narakoze icyo gihe ni kimwe nuko hari abandi umuntu awukora, kuko burya iyo udafite intego ya kure ugenda ubaho ibice bice. Nimba wumva uza mu producer kugera mu bihumbi, ufite imyaka 20 kujya kuri 30 mu 2025 byavaho ugakora ibindi nabyo utaramenya, ni ukuvuga ngo uzongera utangire ubuzima muri 2025. Numva ukuntu uri kugenda ucamo n'icyo uzatangira muri 2025, numva nujya mu 2010 ukagenda uzarinda upfa uri gukora bya bice ushakisha icyo ukora. Kandi ushobora gutangira iki ngiki. Ngiye ushobora kuba mfite inzozi z'umuziki ngenda nkora imyaka ikicuma, ariko fondation nubatse akaba ari umwana wanjye azarangirizaho. Atari ukuvuga ngo ngiye kuko ntabirangije narayobye. Aho ugasanga nka papa wanjye yakundaga umuziki, akunda kunyumvisha umuziki, ariko yari umuganga kubera kera mu gihe cyabo ubuzima bwamusundikiye mu buganga. Ariko uburyo yanyumvishaga imiziki, twaba turi kumva umuziki akambwira bacanga ibintu, tumvisha ibyo bintu bacuranza aho ngaho, akanabinsubiriramo nkumva arrangement ukuntu ikoze. Muri we ntabwo yari azi ibyo ariko yabaga ari kunyigisha arrangement icyo ari cyo. Rero byasohoreye muri ngewe, uko biri kose yarinze agenda ari proud yanjye. Nifuza nekereza ko n'umwana wanjye yari byaza akora nanjye biruta ibyo ubu ngubu ndi gukora. Icyo kintu rero ndiye naje ifite indoto zo kuzakora ubuhanzi muri rusange, ko ndagerageza gushushanya, nkora ibintu byinshi muri art. Ariko muri iyo art cyane umuziki ni wabaye ikintu kinini cyane, kandi ariko n'izindi impano zanjye nagerageza kuzikoresha ku buryo ifite impano nk'umuntu wemera Imana, nutayikoresha Imana izayikubaza. Ngiye mba numva buri kantu kose ifitemo Imana, at least kagira ikintu gakora
niyo ataba ari nkomeza kubikoresha basi uyu nguyu nyereza uyu nguyu wazabidevelope nimba nzi gushushanya umuntu urukweto yigisha uno mwana we ejo bundi azamenye kubindura agakora amasandari akagira gute ariko ari nge byahereyeho icyo kintu rero nemera ko buri mpano yanjye ngenda ngomba kuzagera nyikoresha ku muziki ubu nabimenye kuko ari byo byankuriye cyane muri izo mpano zose nari mfite kugaruka ku kibazo wambajije nibyo byankuruye nisanga mu muziki igihe cyose nabaga ndahantu naba ntari ku hantu hari umuziki nkumva nta mahoro ngasanga nicana kuri studio ndano bari gucuranga ndi gutanga ibitekerezo mu muziki bari gukora nubwo ntazi ko byitwa ndi kubibabwira ariko ukabona biri kubafata none ubutaka nantekereza hamwe ati ngaruko udufashe nkisanga ndi muri iyo routine yo muziki kugenda n'igihe abantu benshi bambwira ati ibintu bikora ubizi uzabikomeze kuko numva nanjye koko nimba Imana yaramishyizemo nkabikora nkumva mbizi n'abantu bakambwira ko mbizi numva nicyo kintu ngomeza kuzakora rero niyo mpamvu mba mbitinzeho nuko harimo abana ushobora kundeberaho agashaka gukora nk'ibyo nkora nanjye nkuko ngenda ni byiza ari ndi gusoma kare mu bibazo nubwo nari bubijyemo ndaza kubijyamo ni byinshi hari umwana nabonye abajije ambwiye ati umuroro modo wawe ni uwuhe mpita nibaza koko umuroro modo wanjye ni uwuhe sanga ntabwo mfite umuroro modo mfite abantu nigiraho ibintu byinshi kubera ko nasanze hari kugira umuroro modo ni byiza bitewe n'akazi ukora n'umuntu ureberaho n'ibintu byinshi ariko iyo utabaye neza usanga wabayewe usanga utakiri wowe wagiye mu nkweto ze ukazarinda upfa utanazuzuyemo rero uwo umuntu nakwisi umuroro modo napreshe ibintu bye ni ngerageza kwiga ibintu bye ariko ndi kuyungurura kuko umuntu aba ari umuntu hari igihe wigiraho umuntu ugafata n'ibibi bye kuko wowe byose byamufashije muri success ye nawe ushaka n'ibyo ukabifata ahubwo ngende ibi byiza ibibi ntago mbimubereye imingira nk'umuntu wese ashobora kugira side mbi ariko ngiye nkamurira wa muntu nakwisi umuroro modo wanjye niki nkeneye kumukuraho kuko hari usanga ari n'umuroro modo reka nguhe nk'urugero by'umwihariko ngewe nkunda his excellence ntago ndi umupoliticier hari n'ibya politike baganira nkumva ngiye sindi no kubisobanukirwa ariko impamvu mukunda nuko mu bintu byinshi aganira hari nubwo ntari umupoliticier ngiye hari ibimfasha nkabyapurika mu buzima bwanjye no mu kazi nkora nubwo katari aka politike bikamfasha rero bituma mutega amatwi cyane ariko nanone nubwo mutega amatwi cyane nkagira n'umwanya wo kumva umuziki nkumva n'abandi bakora umuziki nk'uwanjye ntabwo umwanya wose ari we natega amatwi gusa urumva hari ibintu ngomba gutega amatwi bigomba kundeba ariko n'ibitandeba wenda gushaka kumenya ibirenze ibya perezida agomba kudukorera mba numva aho ngaho butangiye kujya kure bitandukanye n'ibyo wakagombye kubureba ni umuroro modo wanjye ariko ntabwo nshaka nanone kumera nkawe nanone 100% nimba byumvikana rero ikintu mba mvuga ku baroro modo hari abantu benshi byagiye bibaho ugasanga umwana tuvuge n'umucuranzi afite touche nziza acuranga ibintu byiza byarakuze ariko afite undi muntu akunda atangiye kujya ashaka gucuranga nkawe agashaka gucuranga nkawe kumva nubwo byaje biri pirate byabo bya wa wundi kandi yari afite ibyakoraga byiza aho kugira ngo avuga ati muri bya wundi byakora nkanjye nakuze nkunda RK ukuntu akora indirimbo nkunda Don Jazz akora indirimbo ufite producers benshi ba Babyface ariko iyo ndi gukora indirimbo buri gihe ntabwo nibagirwa ko nanjye mfite uruhare rwanjye rwa creativity nkashyiramo akantu kanjye k'ikinyarwanda nkashyiramo akantu kubera ko impamvu uba ufite amategeko ukurikiza muri ari yawe iyo utangiye gukurikiza amategeko undi muntu uranayica kuko ntabwo ari wo barayashyizeho winjiye ahandi hatari iwawe ujya ahandi hatari iwawe uba urumva iyo ujya ahantu hatari mu nzira yawe ugenda nabi turasitara rero ngerageza muri wa muntu wese na appreciatinze kugira ikintu mwigiraho kimfasha mu buzima busanzwe no mu kazi kanjye Urakoze cyane. Nitugaruka nyuma ya Ezra Kwizera ni bari ku murongo wacu wa Skype ndaza kubaza ikindi kibazo kijyana no ku gihugu cyacu kubera ko uyu munsi ibyo dukora byose tugomba gukora dutekereza kubaka igihugu dutekereza kubakira barumuna bacu kubera ko uyu munsi twe tumeze neza tumeze fresh nibyo dukora turabikora nta kibazo. Reka twerekeze ku murongo wacu wa Skype. Ezra Kwizera turacyari kumwe? Turacyari kumwe kabisa. Umuvandimwe bamuciye amande kubera COVID-19 yisha amabwiriza yo kwambara agapfukamunwa barangije bamurebera 10,000 aho ngaho.
nuko ngo ukagomba gukurikiza amabwiriza. Reka tugaruke ku ndirimbo yawe one by one iranzana, ndetse no ku ndirimbo rimwe na rimwe ugenda ukora akenshi n'indirimbo za gospel, ariko n'indirimbo usanga ari iz'abantu bose, nubwo tuvuga ngo ni gospel music ariko usanga ari indirimbo z'abantu bose bashobora gukuramo ubutumwa. Uyu munsi wowe umuziki wawe ni umuziki ubona uhagaze gute? Ibyo wifuza kuri we gutanga nka message, ni message zimeze gute Ezra? urumva ko ni video nakoze one by one, ni cyaje nka covid, ni ikintu cyabaye ku isi hose, ariko noneho cyatumye umuntu wimenya ku giti cyawe, noneho ukimenya ukavuga ngo ese the basics, ibintu nkeneye ku giti cyawe ibi amazi, ubuzima, ubumeka, ukumva ko ubuzima ukomeye. Niyo mpamvu navuze ko one count your blessings, you know, uri umukene, uri umukire, uri whatever you are, stage yariyo yose, uba kumenya ikintu cya mbere blessings ni iki. Blessings I have blessings ya Rwanda, umugisha, umugisha wawe wa mbere n'ubuzima, kubaho, guhumeka, kuba ufite uri mu nzu, numva n'umugisha. None iyi ndirimbo narayisohoye kugira abantu bamenye ibyo bafite, bashima Imana ibyo bafite. Kubera ko ari ukuntu nkanjye ku giti cyawe, ari ukuntu kenshi nk'ubu ngubu mfite townhouse, ariko hari kenshi mvuga ngo ndashaka amafaranga, ndashaka guhindura imodoka, kandi hari umuntu ufite igare. Noneho ibyo bintu byose, count your blessings one by one. No kutwibutsa ko ibyo ufite ni umugisha. Niba wishyura 10, niba ari 5,000, niba ari 50 cyangwa 100, icyo ufite cyari cyose ni umugisha. Ibyo uvuze ni ukuri, ibyo dufite byose ni umugisha. Ni nayo mpamvu uyu munsi ushobora kuba warabonye umugisha muri Pastor P, kubera ko twatangiye tubwira ngo nawe uri mu bantu bamugize uyu munsi ho gatoya. Babiri n'abahungu be, abana bari muri screen nabo, bari abana bari muri video nabo n'abana bawe, ni umugisha kuri wowe. Uyu munsi ubona, wenda twihuseho gatoya, uyu munsi ubona dufata gute ibyo dufite? Ese tubona ko ari umugisha cyangwa hari igihe dutekereza ko byizanye gutyo gusa twumva ko turenze kandi ari umugisha Imana yaduhaye? Ngarutse ku Mana nka Pastor namushakisha ko arahuye, ni Imana yaduhuje. Ku buryo njyewe ni Pastor, ni Imana yamugize, ariko ari ukuntu avuga ngo njyewe gufashije, ariko Imana yankoreye. Bivuze ko Imana igihe cyose Imana ibiri mu migambi yayo. Ni kopi nk'urugero nk'ubu ngubu, reka tuve nk'uyu munsi, sinari ko nibuhure muri iyi interview, ni kenshi duhura nawe bayipanga, ariko uyu munsi namuhamagaye arambwira ngo ngiye muri interview, ndamubwira ko nanjye ngiye muri interview. Ni Imana bari twe, urumva? Ariko ndashaka kugaruka ukuntu Imana nka Lucky, right? Yeah. Ndabizi ko nka venture, ndashaka kubanza kugushimira. Thank you. Umuziki nyarwanda appreciate n'akazi ukora, ukuntu waduhuje njye na Pastor P, kandi tumaze almost 2. Thank you, bro. Abatike na kandi ariko noneho waduhuje, ese tukavuga ngo ese ni Lucky yaduhuje, oya ntabwo wadukinira Imana, urumva? So
ari ukuntu ibintu by'Imana ari ukuntu you can't put it in one word. You just have to pastor. Yeah. Urakoze cyane. Uyu munsi ubona indirimbo ije gufasha nde nande kubera ko wavuze ngo ni njyewe nawe one by one n'ibibazo wenda turimo uyu munsi turi kurwanya COVID-19. Ese ni indirimbo umuntu agomba gukuramo ubuhe butumwa kubera ko rimwe na rimwe indirimbo ziraza ari nyinshi ariko biba bikenewe ko tunamenya n'ubutumwa burimo. Ni indirimbo umuntu ashobora kumva iri mu rurimi rw'icyongereza ariko nanone indimi ziravangwa. Rimwe na rimwe tujye tunavugaho ku ndirimbo ugatoya mu ncamake ni indirimbo wageneye abantu ki abantu bameze gute bande? Ndahera kuri wowe. Okay. One by one, count your. Ni ufite urabona nje nakuriye muri ghetto. Aho bugari. Iyo wagize ku nkoko cyangwa ku nyama. It's a blessing. Ako nawa wundi ufite ubugari. Akumenya ko hari undi udafite ubugari. So count your blessing. One. I can't kwita ku bintu dushaka. Nitwite ku ni nayo mpamvu iyi ndirimbo byafashe almost umwaka kujya mu myandike kandi iroroshye ariko when you count your blessings take time to reflect ufata umwanya utekereze ku byo ufite niba ari isafuriya imwe umenye ko ari undi muntu udafite isafuriya niba ari ubugari utekereze ko ari undi udafite ubugari ni nayo mpamvu no kwibutsa tukavuga urabizi be grateful ni indirimbo twibutsa to be grateful ubungubu kwari arike ako mana njyewe mana noneho iyo ugize mu barokore cyangwa abantu b'idini ugasanga umuntu arimo gusenga mana njyewe se ko ntabwo nyibuka Imana afite inzu afite ibintu mu gihe cyo gushima ni indirimbo itwibutsa gushima ku byo dufite iyo umenye ibyo ufite then you can go na bya bindi wifuza wabibona. Urakoze cyane Ezra ku mwanya waduhaye amasaha ngaha abatandukanye na yacu reka tukure kugende wiruhukire nge nsigara n'umuvandimwe hano Pastor P twiganirire ariko urakoze ku butumwa duhaye kandi ni message nziza indirimbo ni indirimbo y'abantu bose kandi ni indirimbo dukwiye gukuramo ubutumwa twese hamwe. Murakoze cyane. Arakoze cyane Ezra Kwizera. Ikibazo kindi navugaga ndibuze kubaza tugarukiraho ni ikibazo kimwe gusa wenda mbere yuko twinjira kuri social media aho gatoya. Uyu munsi ubona hari uruhare wagize mu kubaka u Rwanda uyu munsi icyo wishimira mu kubaka igihugu mu kazi kawe wagiye ukora? Hari ndi butware bibiri cyarimwe. Harimo ibyanshimishije ariko iyo nishimye ntabwo njya nibagirwa ko kubabara bibaho cyangwa iyo mbonye ikintu kiri positive ntabwo nibagirwa ko hashobora kuza ingaruka ziri negative. Rero ndahera ku kiri positive of course. Umuziki wacu wateye imbere ku rwego maze natangiye muri 2006 nagiye ndeba ukuntu ukura generation ziza mbona nakoranye n'abandi utabo tungana ubu ngubu abonduta umuziki wateye imbere cyane mu rwego rwagaragara buri muntu wese mu rwego usanga n'umuntu nyarwanda hano ari hose ku isi atari mu Rwanda gusa afite indirimbo yumva ziwabo. Mbere byabagaho ugasanga umuntu uri hanze nta ndirimbo ziwacu afite uretse za kera za rero icyo kintu kwa dufite content nini y'umuziki ugezweho ni ikintu cyiza ariko ngiye ngaruka ku kintu kimwe buri gihe ari nacyo numva ngewe nkanjye bigomba guhera aho ngenda ashyiramo imbaraga. Nagize umugisha umwe wo gukunda gakondo yacu umuziki wa gakondo ariko buri gihe ngo nibwo njya nicara nkatekereza nkasanga umuntu wese turi kwana indirimbo nubwo binezeza ari gukora indirimbo zigezweho ariko nkibaza ko abantu baririmba gakondo abo twari dufite bari kugenda begera mu myaka yo hejuru.
generasiyo yacu nshyashya bizagenda gute? Boza bazasigara baririmba gusa umuziki ugezweho? Nta muziki, kubera ko mu muziki muri rusange hari uburyo bubiri bw'umuziki. N'ahantu hose wajya haba hari umuziki ugezweho modern, hakaba hari n'umuziki gakondo, injyana gakondo. Nkagaruka no ku kirero, nkagaruka no ku kintu cy'amakompetisiyo yaba cyo gufasha cy'umutima hari n'iki, ni mwiza, ni byiza, ariko nkanengamo ikintu kimwe nagiye mbonamo. Abana baraza kuririmba, mwese mukishima, umwana uko yaririmbye R&B neza n'iki, hakaza umwana wiviriye iriya ry'icyangugu yiririmbira gakondo ye cyangwa bya bintu twita igiturage, akabiririmba aho kugira ngo urebe cya kintu cye na monde yindi igomba kumwumva yumva umuziki nk'uwe, wowe nk'abajaji bazanye bakumva bakarebera muri sansi y'ibintu bakunda, y'ibintu bigezweho babona bihari, bakibagirwa monde yindi, wa mwana akabura amahirwe, hagatsinda buri gihe umupeti uririmba R&B. Nkavuga ni kuki hatabaho basi noneho kompetisiyo ya bya gakondo gusa, n'urugero. None ibyo bintu byose ni ibintu mu mishinga afite wenda ngewe ngenda ashyiraho mu buryo, nibyo ngenda ashyiramo imbaraga cyane cyane ku muziki gakondo. Nibyo ngenda numva nagize impano yo kumenya uwo gakondo, menya no kuyikora, menya n'ibijyanye no kuyikunda. Rero numva ngomba kugira ikintu nkora muri ibyo bintu nkafasha abo bana. Niyo mpamvu ushaka uburyo nzajya ngenda ngewe nkana mfite studio mobile nkabasanga aho bari mu cyaro, ndi kureba uburyo nzajya ngira uburyo bworoshye. Nimba ngiye nko muri Karongi nkareba uburyo nabona ahantu horoshye, n'uburyo abana bo muri Karongi nabona mu bangahe ndagukorera iyo traditionnel kaba. Ibyo nibyo nge shobora gukora nkanjye, ariko twari dukeneye televiziyo zacu n'amaradiyo zivuza imiziki yacu y'iminyarwanda byiza cyane, ndanabikunda. Ariko haje umuntu wo hanze ambwira ati muncurangire imiziki iwanyu, akicara gutya bakaducurangira imiziki yose mu Rwanda, ukajya uvanga ni Nigeria ukavanga n'iza Zambia, yakumva natandukanye kuko indimi n'ubundi nazumva. Ariko umushyiremo inanga n'ingira ashobora gusobanukirwa ibyo ari byo kurusha ibyo uri kuvuga, ashobora kumva bitandukanye n'ibindi bintu azi. Umucurangiyemo ya ndirimbo wakoraga, ariko akaza kumvamo ikintu kidasa n'ibyo abandi bose bakoresha, kumvamo amayugi, akumvamo ikindi kintu. Bya bintu ntabwo mvuze ngo ukore gakondo uririmbe gakondo, kuko abantu bose ntabwo bashobora gakondo, ariko at least have something, gira ikintu kiwanyu cyo mu rugo cya identité mu bintu uri gukora. Rero ndi kugaruka ku cyo wambwiraga, umuziki uranshimisha ahantu ugeze, ariko nkababazwa nuko hari iyo side yagumye ku ruhande, iyo side ya gakondo. Abo bana barahari, ibihangano byabo birahari, bagenda bakura. Ari nacyo ngiye nk'ubu Minisiteri y'Umuco nakabasabye ikintu kimwe, nge nzakikora basi n'ubuntu, ariko tugikore, bamfashe icyo kintu ngiye ko bushobozi banshobora kutabushobora. Tugende basi abantu bakuze, duhere ku bakuze. Harimo abantu bakuze bagenda baducika, bacuranga inanga, bafite ibihangano, bakarinda bapfa tutabifite. N'ahantu hamwe biri sebe, yarayiririmbye ikabizwa wenda n'umwana we, mwana we akagera akazi bayigwa n'ibitera akajya bicanga. At least abagihari, hari umusore ukora muri RDB witwa Kasim, ndamushimira cyane, ajya agenda akabona nk'umusaza ucuranga inanga, ucuranga inanga, nkabona arayinyohereje kuri WhatsApp ati umusaza twamufasha iki. Twarabipanze rimwe turavuga ati twebwe tuzava hano tujye mu Musanze tumushaka uwo musaza tubikora, ariko umwanya ukabura, urumva no gushakisha ubuzima muhaye n'iki. Rero nk'icyo kintu, nk'izo nanga basi tuzifite, abana bashyashya bazazigira bakagira ibintu bakuramo. Hari ibisigo ntabwo tuzi, nyenya numva abapeti hano bagerageza kurapa no kugira, ni ibintu byiza binagezweho, ariko nta baraperi babayeho barusha abasaza ba kera ibisigo banditse. Imikarago magana ngahe acyanditse ibyo bintu, kuba batabizi ngo tugire ibintu dukuramo, kandi bo bandikaga n'ibintu icyo gihe bifite. N'ubu ngubu ntabwo mvuze ko bidafite ireme, ariko ibintu by'icyo gihe byari bikiri bibisi cyane kuko byari bifite mu kubaka umuntu. N'ubu ngubu tucyubaka, ariko hari byinshi bahera bagakomereza aho bahereye kuri ibyo bintu. Rero umuziki wacu ngushimira cyane ahantu ugeze, ariko nkawunenga ko ahantu ugeze nta kantu kacu karimo. Iyo mvishe umuziki wo muri Tanzania urumva ukamenya ngo muri Tanzania,
none niyo wumvishe uwo muri Tanzania ugezweho cyangwa nk'urugero i Bugande hari ba Chameleone, hari abandi nge nakuze kera nojya numva yitwa ba Paul Kafero barimbaza akadongo kamwe, ni naho style ngiye nkunda cyane i Bugande. Ugasanga i Bugande i Tanzania bafite tarabu n'ubwo bwose izo style rero iyo originality ugiye mukayireba ni nayo umuntu aje avuga ati muziki wo muri Tanzania ashaka kumva n'uwe niwo bamwumvisha, ntago bamwumvisha Diamond bamwumvisha nk'umuhanzi wo muri Tanzania ugezweho. Ariko buriya hari umuhanzi urimba gakondo muri Tanzania twe tutanaza abatanzania banazi, kandi ikintu ushaka kugarukaho gikomeye biba bimutunze uwo muntu, aba bimutunze bigatunga umuryango we, agatanga n'akazi, agakora n'ibindi bikorwa. Hano dufite umwana uba wumva umuziki wamutunga akaba abumba amatafari ariko azi guhogoza, ariko yajya muri competition nahogoza uko abantu bashaka. Uwo mwana hari festival yo kuzajya kuririmba makazana $10,000 by'amadolari 20 akaza abanyarwanda bangaye bakabona akazi bakarya. Ariko ayo mahirwe ntabwo ariko yabona ngo agende basi yinvest icyo kintu ubwo bumenyi afite. Twebwe hano ama festival yego arababagereza kuyategura n'iki festival ziri moderne ziraba, ariko festival ya nyayo ni festival iri traditionnel. Ngiye mbashaka kuba nakumva weekend yose nkagenda hano sinumve gitari, sinumve piano, nkumva umuduri, nkumva ikembe, nkumva inanga, nkumva ingoma, nkumva amashyi, nkumva abantu baririmba. Hari ibintu twe tutagira ubu nibwo natangiye kubimenya ubu ngubu. Mu Rwanda twa dufite style nyinshi, buri karere kaba gafite style y'ikinyarwanda karirimba. Barimba ikinimba, barimba igishakamba. Ibyo ni ibintu twagombye kumenya nk'abahanzi, ukamenya ngo kuri buri no style kuko hari nk'izo wumva ukumva ni nka hip hop original yo ngo bigezweho, nuko iyo style nyine yakozwe muri icyo gihe, ugasanga ari yafashe umuntu akadevelopa, nibyo byamugira akamaro kugira ngo afate iby'abandi agerageze gushyiramo ibye, afashe ibyawe, kubera ko kuririmba ni ibintu bimwe byose bisa. Ntabwo nkubwiye ngo uhogoze nk'ibi bya kinyarwanda kuko ushobora no gusanga kuko aba barakuze wumva ba R&B nabyo bikagiye ukagira aho kantu, ariko mu byo uririmbamo iyo instrumental irimo basi cyangwa umuziki uguherekeza uwo ni bwoko ki. Hari iyo buri pirate y'umuziki w'abazungu ntabwo nkwanga nge nk'urugero turi kumva ni imiziki dushaka kwenda dutandukana numvishe umuziki wo hanze ya Afrika, kubera ko icyambere uretse no gukunda Afrika ngiye nkwiyumvamo umuziki, kuko iyo ugiyemo nge nkabyina gutya bafite iyo mudi y'Afrika, uyu muzungu yagize gutya ubona bitanajyanye kuko we ntago ari ibyo. Rero kuriya umubona kubeshya nayo yigerageza gusimbukisha muri tekino zabo gutya nabo barakureba. To be honest, nta nubwo uzi nimba uri kubikora neza. Iyo ukubita Maroc wigira gutya bo barabyanderstanding wowe n'ibyo ukora ba appreciating kubera ko wagerageje gukora basi bisa n'ibyawo n'iki. Ariko iyo wakoze icyawe niyo wagikora nabi we ntabimenya ko wagikoze nabi, kuko kiba ari icyawe. Nimba ashaka kugikora neza none nagikore kukurusha we ntacyazi, ntabwo avuga ngo ni kibi rero mu gihe we wagikoze ari wagikoze. Rero mu muziki wacu nifuza abakora moderne gushyiramo ako kantu, ariko tukagira n'indi muri twa dufite abana benshi bavuza imiziki ya traditionnel. None akandi kantu kamwe kanyuma muri media, mu buryo bwa media radio bavuze ngo muvuze wasi imiziki 80% yo mu Rwanda, bakavuza imiziki 80% yo mu Kinyarwanda. Ntago ari yo mu Rwanda, niyo mu Kinyarwanda. Ama R&B, amazuke byo mu Kinyarwanda, ntago ari umuziki nyarwanda. Bakagombye ko dufite nka radio umuntu ashobora kumva y'igitaramo, ariko apana kucyumva ya masaha tuzi ngo ya saa moya akaba isaha yose ari muri mode ashaka kumva ikinyarwanda, ashobora gucana na radio akumva igitaramo, akumva inyanga, akumva akaba ari umuntu uza akavuga ati ngiye ndashaka kujya muri mode yo mu Rwanda numve radio ivuga. Hakaba nka radio ivuza ibintu by'iwacu gusa. Byafasha iki? Byafasha abana batabona umwanya munini wo gukinwa ku ma social media cyangwa ku radio station, TV station, bakagira bamenya, kuko ubundi cy'ingenzi ntago umwana ari ngombwa cyangwa umuntu w'umuhanzi ntago ari ngombwa ko umustar ku isi abantu bose bamumenye. Nimbo ni ngombwa ko abakunda ibyo akora ari bo bamumenye. Rero aririmbye kuri iyo radio
nubwo isi itamumenya ariko abakunda gakondo hano bakamenya niba bazamugirira akamaro niba bazamutumira mu bitaramo niba bazamwishyura ubundi bazamukunda se bazamumenya batamukunda ntacyo bamaze. Rero icyo kintu ni ikintu insaba nka leta ministeri bifitemo inshingano, ikintu cy'umuco, ikintu cya culture, ikintu cyo kumenya umuco turawitiranye, kumenya umuco n'imigenzo biregeranye. Rero umuco wa nyawo apana imigenzo. Umwana nimba yaravuye hanze azi kuririmba hip hop naza akarapa muri hip hop kuko dufite amateka yatumye dukurira ahantu henshi hatandukanye tukajyana influence z'ibindi bintu. Umwana nava i Bugande yiyumvije akadonka ariko agashaka kuririmba muri beat y'Ikinyarwanda bizaba bifite mariage nziza kandi ntabwo nzamuforosa kuririmba Ikinyarwanda atigeze yumva. Ahubwo ngewe nzasaba bamukoreye gukora beat y'Ikinyarwanda no wa undi rebe kwa yanga nta nubwo yanga kuko akenshi isanga niyo wakoreye umuntu ugashyiramo akantu k'Ikinyarwanda. Hari umuntu twase tuganira ariko mbwira ati beat yawe yo nyumvishe ndayimenye iyo wakoze beat. Akantu rero kamwe burya karimo cyane muri beat nzaba nakoze yaba zuke yaba reggae yagiki nubishobora ukatega amaboko ukabyaramo Ikinyarwanda bizashoboka. Kuko ngiye ndi kuyikora mba nibaza umuntu nimba ndi gukora umuziki wo mu Rwanda cyangwa umuziki wari mwiza umuntu wanjye uzi kubyina Ikinyarwanda nashaka gushyiramo akoryo k'Ikinyarwanda karinjira izakunda cyangwa karinjira nabyo nakajya kubita amafente yandi atari kubitemo umugana numve cyangwa ngo atega bijyane n'Ikinyarwanda manumva kuri ngiye ntari proud y'icyo kintu. Nubu bwose wowe ucyumva ngo uhite ukitekereza ariko iyo mood bihari, iyo mood ni iri ingenzi, iyo spirit, iyo vibe niba ari ingenzi. Rero umuntu agiye yumva kumva indirimbo nakoze itandukanye n'ibicurangisho n'iki ariko kuva ati ni wayikoze kubera ko ya vibe iracyarimo. Iyo mu vibe banjye abarimo akantu k'Ikinyarwanda. Ntabwo rero ngenda nempoza abantu gukora nk'ibyo nkora ahubwo ngenda mbepoza wenda no kudevelop ibyo nkora kundusha uko banabyumva ariko nibaza ko atari igitekerezo kibi. Ibintu dufite tubabishyiramo umuco wacu nk'umuziki ni nabwo to be honest na leta izadufasha mvuri gufasha ibintu ibintu bifite kubera ko to be honest abana bacu bashobora kuzakura batazi umuco wacu neza indirimbo bumva bakozumva bazumva zigeze kandi ubu ngubu naho dufite sound nziza dufite uburyo bwo gucuranga bwiza umwana yaririmbye neza ukamukorera umuziki mwiza gacuranga ukakora ibintu by'Ikinyarwanda byiza byaba bivuga neza. Ni no mpamvu indimo za kera mvuga iyo bazisubiyemo ukabona yayisubiyemo mu buryo bw'ubwo akayisubiramo neza iryoha nuko sound bayahindutse ariko yayisubiyemo neza nubwo sound yahinduka kaka soro kari muri yandirimbo kaka rangamutima wumvaga yandirimbo wumvaga iyo yumvishe niwumve ya marangamutima wumvaga nubwo wumva mu buhanga buryo ndirimbo kiba cyapfuye kuko indirimbo sofa na marangamutima kuri ngewe na marangamutima kurusha ubuhanga. Ushobora kuririmba ushobora gukora iki ubuhanga bukazamo ariko amarangamutima irimo cyangwa ikigupusa gukora icyo kintu nicyo kintu cy'ingenzi nacyo abantu bakira. Niyo mpamvu usanga umuntu aza burya ni gake uzabona umuntu nubwo abaririmba nabi cyangwa abantu bo mu nsengero abantu baririmba mu nsengero cyangwa ari kuririmba ikintu cyamubayeho nubwo abafite ijwi ribi byanjye bikunde gukora ku mutima ariko umuntu niyo abaririmba neza gutari kurimba ibintu bitari ibye yumvisha ahandi hantu wumva biryoshye ukumva ko abantu no mwese koro ahantu samwa. Iki kintu rero mu magambo make ndashyiramo ikintu cya gakondo traditional music. So hano dufite ubutumwa butandukanye n'ubutumwa buri kuri Instagram. Hari witwa Merci yavuze ngo hela ki uzatubarize Pastor Pingo ni yihe ndirimbo akunda mu Rwanda ese abona umuziki nyarwanda ugana he mu myaka 5. Murakoze turabemera byatari urakoze cyane twigeze kukivuga twakivuzeho. Obedi Hirwa yavuze merci kabisa tuzanira Pastor Pingo mutubarize abona ari izihe mbogamizi mu muziki wacu kugira ngo utere imbere turabakunda cyane. Kuri wowe Pastor Pingo wemera ko umuziki wacu wateye imbere cyangwa hari imbogamizi dufite kugira ngo ukomeze utere imbere? Ngiye nemera kuri gutera imbere nabo nemera ko wateye imbere ariko nemera kuri gutera imbere. Uvuze ngo wateye imbere bumva bihagiye uri gutera imbere byo kugenda biza ariko nanone ikindi kintu gihari ese imbere uri gutera ni he uri gutera imbere hajya he kubera ko nimba turi kwigurisha hanze y'u Rwanda ntabwo tugomba kwigurisha nk'abandi bose tugomba kwigurisha nk'abanyarwanda.
nicyo kimari kuvuga rero imbogamizi kirimo ni ka kantu nagarutseho ka mbere ko kwigurisha nkatwe nk'abanyarwanda. Okay, urakoze cyane. Bamwita Sed Zapro yavuze ngo Hella Lucky Pastor P turamwemera cyane kabisa, no mu producer umaze kugira experience nini cyane hano mu Rwanda kabisa, turamukunda natwe kabisa, nagire ejo heza kabisa. Umupapa akunda kabisa kuko turamushyigikiye cyane, much respect. Urakoze cyane Sed. Uyu bamwita Muyango Mike 07 yavuze Hella Lucky imbariza Pastor P ati ese arabona aba producers bo mu Rwanda urwego bagezeho rumeze gute, kandi agere icyo avuga kuri producer Element. Element ndamukunda kabisa, ni mu petit frère, noneho hakubitiraho n'akandi kantu, nta kintu kibi kirimo gukunda iwanyu, ni mu petit w'icyangugu iwacu. Okay. Ako kantu kananiryohera nanone cyane, noneho afite nibyo nakubwiraga, afite touche y'ikinyafrika nziza iri original, wumva nyine ukumvamo ya vibe y'ikinyafrika. Element is one of, hari benshi ariko is one of ngiye wa producer mbona bashobora kuzadukorera umuziki w'igihe kirekire. Ntabwo ushobora kuvuga ngo harimo abakora igihe gito, ariko harimo abakora umuziki usa naho uzagira igihe ukarangira, bitewe nuko bakora ibigezweho, ubona nyine bigezweho ariko hazagerwaho n'ibindi. Ariko wumva ari ma producer bazakora ibintu bigezwe kandi bashobora gukora n'injyana zose zitandukanye. Okay, great. Jack Pack yavuze ngo cyakoze kabisa, uwo mugabo ararenze, mubaze yavanye he motivation yo gukora beat ye ya mbere. Turacyabyuka umuntu Imana ibabarire, ikibazo nayo nkimubaje sinzi ko yagishobora. Jack Pack uramugoye byatari. Bamwita Niga Maurice yavuze ngo hey my big brother Lucky ndakwemera kabisa, komeza utwike tuzanire ibyamamara. Urakoze cyane. Ishimwe Thierry Handlex yavuze ngo Lucky mumbarize aho umushaka yamubona kuko nakunze touch ye cyane mu ndirimbo za mbere ho gato, n'uwa yifuza ko yamufasha muri music production uko yabigenza. Murakoze. Uyu Shimwe Thierry Handle afite ikibazo cyiza cyane, yakubona gute, wifuza ko wifuza kumbona nge, to be honest, no kuri social media nyandikiye namusubiza. Instagram no kuri Instagram nyandikiye nta kibazo namusubiza. Okay, akoze cyane. Movinda Khalfani yavuze ngo nitwa Govinda guturuka mu Nyimbwa Camp Luckman, mutubarize ngo ko hari impano z'abana b'impunzi zapfukiranywe kubera nta buvugizi, yadufasha iki? Okay, uyu nguyu ari muri camp. Okay, wabafasha iki? Icyo nabafasha numva ari gukemura bimwe n'ibindi bigakurikira. Okay, ni byiza afite imana ariko bafite gahunda bakirimo, wenda nimba ari muri camp bagenderaho, binagoye ko wenda urumva umuntu ari muri ashaka gukora umuziki afite uko bazakora promotion n'iki, ariko nimba atarabasha kubona uburyo bwo kuguma wenda mu gihugu, bwo gutura avuye mu nani cyangwa asubire mu rugo, yabanza akarwana n'icyo, ahubwo ubwo tukazarwana igihe byaba bimeze neza n'uburyo twakorana icyo gihe atuje. Urakoze cyane. Promise 12 yavuze ngo wahisemo kwita Pastor P. Ariko ikibazo kiragaruka ariko yakinsobanuye, nagisobanuye, ni umushumba. Okay, Zerwa yavuze ngo thanks Lucky kutuzanira Pastor P, uzamumbarize akunda kuri iki. Ukunda kuri iki? Indyo yawe ni iyihe? Nkunda ibiryo by'Ibinyafrika muri rusange, ariko ibishyimbo ndabikunda cyane. Okay. And then ibintu byose narya ariko harimo ibishyimbo biba bimeze neza. Biba bimeze neza cyane. Saba Munichi wakoze cyane, ubutumwa twabonye. Ariel T Drama yavuze ngo ese umunsi we uba umeze ute? Ese hari indirimbo duhishiye muri iyi minsi cyangwa muzika yabaye ayihagaritseho gato? Murakoze Luckman Nzeyimana Pastor P. Umunsi wawe ubuteye gute? Okay, umunsi wanjye muri make iyo mbyutse ndazinduka buri gihe saa 10 n'igice, bandi maso saa 10 n'igice, saa 11 gutyo. Saa 11 n'igice nkajya kwiruka, nkiruka nkagaruka nk'iminota 30 cyangwa iki, nkongera nkaryama nk'isaha imwe mu masaa 2 nkabyuka nkajya natakomeza gahunda zindi ifite. Ariko impamvu nereye kuri icyo, umunsi wanjye ko agenda kose ngiye umunsi tangiye ntakoze siporo ntabwo gendekera neza. Biba bisaba nkore siporo mu gitondo cyangwa ndare nyikoze ndare meze neza nzi kubyuka. Niyo mpamvu nanakangurira abantu ako kantu, ikintu cyitwa gukora siporo mu buzima kirafasha, kubera ko ibyo byose mishinga yose umuntu abavuga ubuzima atari buzima utameze neza ntacyo wazagira. Ni byiza kwiheraho, niyo projet ya mbere. Urakoze cyane. Bless forever everyone yavuze ngo hey Lucky turakwemera, tubariza Pastor P hit yakoze nko producer akumva igwamo neza ni iyihe?
papa barakoze ibintu byinshi kugira ngo kubwira ngo ni iki ni dani. Intwari big man in the house, the god, urakoze cyane. Hirwa High Lucky mubwire ngwemera. Hirwa urakoze cyane. Jack yavuze ngo Lucky Pastor P turamwemera. Mumbarize icyo bisaba kugira ngo umuntu akore akazi nkako akora. Bisaba iki kugira ngo umuntu akore akazi nkakawe? Bisaba iki kugira ngo umuntu dukurikiye muri aka kanya ukurikiye RTV abe producer? Bisaba kuba ufite impano ni cyambere, ariko hari akantu kamwe nakunze, hari Mike Tyson mu boxer, hari akantu interview nakunze yavuze ngo bamwaje kuri talent, aravuga ati we ntago yemera muri tara cyane, ahubwo yemera mu gukora cyane. Rero nanjye icyo kintu ndakemera, nubwo tari hari utayikozeho ntacyo bimaze, ariko umuntu ashobora kuba atayifite akayicreate nabyo bikakunda, cyangwa akayikuza. Rero umuntu ushaka kumproduce ikintu cyambere no kubanza kumenya niba afite iyo mpano, akamenya ikindi cya kabiri ushaka kubikorera iki. Kuko harimo igihe umuntu ashaka kubikora avuga ati wenda pimbona asa yambara twenda tumeze neza nandi ashaka kwambara kuriya cyangwa ikituntu nk'utwo, iyo motivation ntago ari nziza. Agomba kubanza kugira motivation y'umuziki, kumenya impamvu ashaka kubikora. Okay, urakoze cyane Marina Queen, twako urakoze ubutumwa twabonye, ndetse na Jay yavuze ngo mutubarize ngo ko tudaheruka kumva indirimbo yakoze uri aracyari mu kikoni. Kata Juras yavuze Lucky turakwemera kabisa, uratwikani neza kabisa, uzi kureba pe. Mumbarize niki atekereza kuri Bravan no ku muziki nyarwanda mu myaka 5 iri imbere. Ku muziki nyarwanda aho twabivuze, Bravan mubona gute? N'umuhanzi umeze gute kuri Pastor P? Bravan ni umuhanzi mwiza cyane, umuhanzi mwiza ufite style nziza, kandi ibyo ni ikintu kiba kinshimisha. N'ishiti yanjye no mu gihe twaganiriye mu minsi yashize, twegora turaganira icyo kintu. Niyo mwe n'umuhanzi icyo kintu kimbamo cyo kuba washyiramo akantu k'ikinyarwanda turakiganira, ahubwo niyo wakinganirije mbere nsanga nawe ari kubitekereza arabishaka ibyo bintu. Numva ni ikintu kizana namushimiye no gushyiramo imbaraga ku Bravan. No umuhanzi mwiza wumva ko none ari no gukura gutekereza no ku ibintu bye nubwo akora R&B uburyo yashyiramo ikinyarwanda. Hirwa Elson yavuze hey Lucky komera kuko ndakuzi ufana PSG, se nta kuntu azatamera ibya PSG amani mwe mubyihore kabisa. Lucky ubundi wowe uri wa mbere ni Masaka, turabizi gusa Pastor P ararenze, nanjye ndamwemera. Urakoze cyane Sanije, wakoze ku butumwa. Pierre nawe twabonye, Beyond Fashion Style nawe twabonye ubutumwa bwawe n'ubutumwa bwinshi butandukanye, wenda turaza kubugarukaho gatoya turi gusoza. Ariko reka ngaruke kuri iki kibazo. Uyu munsi twari turi kuvuga kuri gakondo, ariko hari uburyo dushobora gukora ibintu bigezweho ariko tukirinda ibintu by'uburara. Impamvu mbivuze nuko twebwe indangagaciro zacu nk'abanyarwanda ntabwo dushobora kuzikura ahandi hatari mu Rwanda, kubera ko indangagaciro ni izacu nk'abanyarwanda. Keretse utari mu Rwanda aho wabimbwira nkabyumva, ariko uri mu Rwanda ni iz'abanyarwanda, ni izacu nk'abanyarwanda. Dushobora gukora ibintu byacu bigezweho gutari ko hatarimo uburara cyangwa hatarimo ingeso mbi. Iki ni ikintu cyiza cyane, kandi rakinkunda ukuntu ganira n'ukuntu ubona ibintu. Ni ibintu by'ingenzi ko hari ibintu bibiri ngira ngo wenda muhiture no kuba bamwe namwe basa n'abandi utanagiye mpura nabyo. Burya umuntu si w'inyuma, nubwo nabyo hari igihe bikonta muri societe. Abahanzi icyambere impamvu biheraho nuko abahanzi bafite ikintu kibapusa gusa ukwabo. Gusa ukwabo ni urugero, nkanjye wenda niba nashyizeho tattoo, nkunda gushushanya, nkunda painting. Kuri njye mba numva kuba na painting nka painting umubiri wanjye cyangwa iki nta kibazo, bitewe n'akazi nkora na art ibyo bintu bimbamo. Ariko nimbo nutangira kunjija kubera ko mbonye tutaraganira, hazaba ari ikibazo. Ariko nituganira ugasanga ko kuko nekereza na konsi nyuma nabyo bizaba ari ikibazo. Ariko nituganira ukanega amatwi ukanyumva, uzajya wakumva umuntu neza wariwe. Ari nicyo ngicyo nshaka kubwira kugaruka muri abo by'abahanzi bashyashya. Hari uko umuhanzi twaba dufite Imana, twaba dufite leta nziza yumva impande zose, ifacilita abantu kwagura imyumvire yabo. Gusa nono narajya kure ikintu ejo munini nibajije mu bibazo abantu benshi bibajije uri no kuvuga kuri icyo cy'uburara n'iki. Umuntu ambajije ku ndirimbo zimaze igihe zikorwa z'ibishego, abimbaza ibyo bintu, nabwo ati ko nzi ko ibyo bintu utabikora kutakora izo ndirimbo, wowe urabitekereza cyangwa nawe wazikora. Ariko bimbaza mbitekerezaho, ndavuga ati okay, nubwo nkora akazi k'umuziki, ariko
ikibazo nibajije ni kimwe ngira ngo wenda nimura n'amarimbi bishego cyangwa cyo warimbye nzamubaza ni iki kintu cyabamaze ubwo none bagatinyuka kubiririmba ubu ngubu kuko ababiririmba bari basanzwe baririmba nta kintu cyahindutse mu buryo bw'isi wenda iyo wavuga corona wenda barahindutse igishego rimba akaba ari corona covid ne kuba mbyumva ko yaraje atuzengereza ibyo bishe kuvuga ngo byamyeho nabyo ndabyemera ko bari bazi ko byamyeho ko kimbere batabiririmbaga se ni iki cyabamaze ubwo bakumva ko none ubu ngubu nta kibazo bashobora kubiririmba aho none habaye njye niyo ngifite ikibazo none ikindi ese nimba arakoze indirimbo inspiration ikaza ko nemera inspiration ko ishobora kuzikaza gutyo ukayikora bitewe hari igihe umuntu amaze igihe nimba umaze igihe utira umuntu ntagutize nkuko babivugaga bikagera igihe bimujyamo akajya mu ndirimbo ndabyumva icyo ngicyo ni kimwe but niki cyagupushi inspiration yaje izakomeze guflowinga zose ziza zimeze gutyo se ziza zose zivuga ibishego ese zaje uretse wowe nundi se nawe yaje imeze nk'iyawe nawe aririmba igishego nundi aririmba igishego ugasanga bitangiye kuba icyo kintu rero nta abantu bamwe bagiye babidefanda abandi bakagira gute ariko ukuri buryo umuntu ntabwo akuca ku ruhande kuba guhari ngewe nkunda abana nekereza abana kurenza ibindi bintu kandi abana ntabwo ushaka kwa prive umuziki ntabwo ushaka kwa prive ibiki ariko indirimbo yawe niyumva ubuse niwicara wowe ubwa umwana wakumva ari kuririmba ibyo bishego uzaba proud izo ndirimbo se cyo ni wowe ushobora kuzumva nk'umuntu mukuru kanasobanukirwa nese ba mwana nubwo ari honete arutuntu njya mbona kangu urugero najyanye nko mu rusengero nkabona abana baje imbere ba Sunday school baje kuririmba tekeze ngewe nari umusambanyi afite imyaka 5 ngewe nari umwicanyi 7 bari kuririmba imbere nkavuga nk'umuntu uba wabwiye bano bana n'ubwo bwose gospel ari kwimeze aba bana bigeze bigeze basambana ibyo bintu barabizi ese kubiririmba byo azi ibyo ari byo kuri iyo myaka iyo balance rero ni ikintu mbona gisa n'igitakaramo gatoya kubera ko ntabwo ngaruka ku kibazo cyawe rero ndi gusubiza ntabwo gutera imbere cyangwa uko bihuye n'uburara ni ibintu bijya gusa ubu icyo bita abantu bita uburara kuba indiscipline kuba indiscipline harimo abantu babiri bajije ibintu bibiri niyo mpamvu navuga ngo abambere ndi se n'umuntu ni wa muntu uhita ubona umuntu agahita mu classatire na indiscipline bitewe n'ukuntu amubonye ntimuranavugana nge ejo nabaze nganira n'umuntu okay ariko mbwira ati wowe ko ubateretse dread wabaye umurasta mbwira ati naho ndo umurasta nuko nkunda gukuza umusatsi niki mbona ukuntu atangiye kundeba nyine nuko atangiye kunganiriza ambwira ati wogoshe niki mpita mubwira nti uwo muntu nge nari muzi ari inshuti ndambwira nti turwana nk'inshuti ntiwogoshe ntufite umucongo umeze gutya ati iyo umuntu bamufunze ikintu cya mbere bakora iki baramwogosha wowe inshuro umaze gufunga bakogosha ariko mu bantu niwe usa neza kuko nta musatsi ufite ngewe se kuki urinze ugera ahangaha bataranyogosha na rimwe ninjye munyamafuti urumva iyo ironi ibirimo iyo ironi rero niyo nshaka kuvuga nuko wuzi ukuri nubwo si uko nguko usa ntabwo aricyo kisobanura uwo uriwe ushaka uri umunyamafuti nubwo uko society ishaka uriya muntu kubanza kumenya uko ameze icyo nshaka kuvuga kugaruka kuri aba bahanzi bato bagenda bakura bafite iyo freedom yuko bakuze ababyeyi bashobora kubemera gushyira dread ashobora gukora icyo ashaka kw'ibyo bintu nuko ababyeyi bageze igihe bakandestandinga ko inyuma ntihashobora kuguhindura ariko inyuma ntiyaguhindura biza bibaye ikibazo kuko nubundi hashobora no guhinduka utahinduye inyuma ni kimwe nuko ushobora kuza ukaririmba nta kintu na kimwe ufite uri classic ariko ufite amafuti yawe ahubwo arenze ayo wawundi sa rero icyo nshaka kuvuga kinini ni mu gihe uririmba mu gihe uzi ko uri intumwa rubanda uzi kurebwa n'abantu benshi n'icyo kintu ujye ugitekerezaho nk'umwana w'umuntu ugufana uwo mwana ugukunda uri mu nzira itandukanye n'iyawe ko ngiye ari nk'umuntu nkasanga arankunda cyangwa mu myaka ishize yarakundaga akazi nkora akambwira ati reba ndagukunda n'iki nkunda no gutobora amatwi nkabaza ukora iki se akambwira ibintu akora mu ati ese ko ubikunda ubona binabereye n'iki none se mu kazi byagufasha ati wapi none se uko ahubwo umva ufite amatsiko yo kubikora gusa urishwa nimba byakubera wapi tukaganira neza akaza gusanga nge nubwo nabikoze bijyanye n'akazi n'iki no kubitekerezaho kuko we ntabwo ari uko abishaka
nuko aranankunda ashaka gusa nanjye ashaka gushyira biriya bintu ariko kubera ko twaganiriye musobanura n'impamvu ngiye shobora kuba ameze gutya ariko we bishobora kumubwira imbogamizi n'iki akabisobanukirwa akabaho azi ko nubwo nafite dread ariko ni kubera impamvu izi nizi ariko nta kibazo wa mwana akazakora avuga ati wa muhanzi nkunda afite dread kuko we ntabwo ku kazi bamubuza kuzishyiramo bari muri studio ariko ntabwo bamubuza simbivuze ko ari icyaha ntabwo we kuba wajya ku kazi utobaye amata ariko hari igihe company cyangwa gukora batabyemera ugasanga wowe bikwiciye akazi kuko we niba kwirukana ku kazi ntabwo uzaza muri studio ngo akazi niba kwirukana ku kazi we nibyo bigutunze ibyo bintu rero hari igihe wibagirwa ko ushobora gufuringa umwana wari ufite indi sense y'ubuzima ashobora kujyamo wo kamuyobyamo gatoya nubwo uvuga ngo ntabwo mindeba ngo ashobora kwirebaho cyangwa iki ariko ujye wibuka ko akurikirana ubuzima bwawe bwa nyuma yo kuririmba nibwo bw'ingenzi nyuma yo kuririmba kwa kundi ubaye ute ubana n'abantu gute umuntu bwawe bumeze gute ni bya bindi akantu bavuga ngo icyambere ni amakuru amakuru yawe arayamenya amakuru yawe ntayamenya agasanga atari sawa nta kintu uzamubeshya kandi nanone ikindi kiba umubyeyi namenya amakuru yawe agasanga atari meza akakurinda umwana we uzavanga umubyeyi arakubanira ngo iki ariko niwe uzaba uri kwibanira akazi niyo mpamvu rero aho ngaho kugaruka icyo wavuze guhuza ubusitari bugezweho cyangwa new school n'uburara ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora gusa nk'uko wenda abahanzi bigezweho cyangwa uko wasa gushaka bijyanye n'uko igihangano cyawe cyangwa uko umuhanzi ushaka gusa ariko personality yawe ugomba kugumana ubumuntu ukagumana ikinyabupfura ukaguma uri umuntu utekereza ko uzaba umupapa cyangwa umumama unatekereza kubuha indirimbo zawe unatekereza nyuma yo kuririmba ko uri umuntu izo ndirimbo zidahari waba umeze uti ese bibaye ngombwa ko utakongera kuvuga ngo uririmbe wabaho ute wabana n'abantu ute nimba kuririmba aricyo cyagufashaga ibyo ni ibintu rero umuntu agomba gukoraho gusa atari aho bamureba naho batakureba kuko aho batakureba niho hatanga message cyane urakoze cyane ubona biterwa na YouTube views nabyo birimo ariko si YouTube biterwa n'inyota y'amafaranga ko views si ukurebwa bashaka amafaranga ashaka ikigurisha vuba ni inyota y'amafaranga bivuze ngo rero abantu dukeneye kureba ubusa cyane kurusha kureba ukuri kuriho ku isi kubera ko abantu iyo usizeho ngo Pastor P yabwirije kandi avuga ubutumwa bw'Imana bwiza ntibakureba ariko iyo uvuze ngo uyu muntu yambaye ubusa ku karubanda bajyaho bakakureba ariko buri ikintu kiba gihariye kintungura ni kimwe nuko hari igihe abantu bitiranya gushungera no gukunda abantu babyitiranya cyane hari ibintu bibiri abantu hari abareba hari abashungera hari abareba hari n'abashungera nuko ari ikintu abantu bakakureba ukabona bari no guseka si uko bose bishimye harimo ari kugushungera kandi ukuri nuko ni wowe ugomba kumenya ese bari kugushungera cyangwa bari kumfana kuko bo ntibazanabikubwira kenshi ahubwo azanagushuka ngo wongere ukore ibyo ngibyo yongera gushungere kuko we uri kumu-entertaininga ariko mu buryo icyo kintu ushatse kumenya ukuntu kiri danje wabwira muri ba bantu bari guseka bakaza akagikora cyangwa ukareba ko yabyemera ntashobora kukwemerera cyangwa yati umwana wawe ntashobora kukwemerera ariko wowe nta kibazo kubikora none ntunatekereza impamvu kukizi none ngiye nta kibazo kubikora ese nanjye ndera ndi gushungera umuntu akaba ari kubikora byaba bisa neza kutishyira mu mwanya w'undi muntu ni ibintu bibi cyane kuko nk'urugero nk'igihe mu kuganira n'umuntu habamo uburyo bubiri hari ukugutega amatwi no kureka undi muntu nawe akavuga noneho iyo uri gutega umuntu amatwi niwe uba uri kumva ntabwo uri kumva ibyawe tuvuge nimba ufite ikibazo uje kunganiriza ni ukuvuga ko njye hari ibibazo byanjye ngomba kwibagirwa n'ubwo nanjye mbifite noneho uburyo uri kukimbwira ngo utege amatwi ntabwo ari ngombwa ko mpita ngo ariko nanjye uzi gutya na gutya ngo ukatiremo ntabwo icyo kiganiro kiba kiri seri shobora no kuba mfite ibirenze ibyo ariko nkabanza nkaceceka nkagutega amatwi ukambwira nkaruhuka tukabona solution none nanjye nkaza kubwira icyanjye nicyo bita kuganira rero iyo usanze ibyo bintu wakoze cyangwa wowe utabikorerwa haba hari akabazo nimba aho watanze utahasaba ni ikibazo niba wasabye utahatanga ni ikibazo ibyo bintu rero ku bahanzi bahari bagira ngo umuntu wese uri kugusekera cyangwa uri gupostinga kuko ikintu cya mbere abantu basharinga ni amafuti kurusha ibyiza
rero nagisharinga ntabwo ari uko ari kugusharinga ngo agukunde ari entertaining n'abashaka n'abandi murebe we ntacyo bigutwaye. Ariko burya hari ikintu cyatwibagirwa, umujaji wa mbere udahinduka ni igihe cyo nigihagarara uzahura nacyo. Nonaha ntacyo bigutwaye ariko ejo bizakigutwara. Nonaha nta soni biguteye. Umwana wawe nakoze atari kwizindirimbo papa ari seriye kweli, nibwo uzamenya agaciro k'ibyo bintu wakoze. Umwana wakoze ati ariko ibi bintu wabiririmbaga, ntabwo uzamubwira ngo nari umujene cyangwa iki, kuko nawe azaba ari umujene ariko azavuga ati kuki se njye natekereza gutya, kuko azaba ari muto. Ibyo bintu rero ntabwo wavuga ngo ni ubwana ngo cyangwa iyo utekereza ubutekereza. Noneho niyo watangiye gushyira ibintu ukarubana, niyo mpamvu n'umwana nubwo ari umwana aza muri studio tukajya inama, ntabwo yagenda ngo yirekodinge wenyine asohora ibintu gutyo gusa. Habamo kujya inama, akagira amugira inama, nawe ibyo utumva ugisha inama, ukagisha inama iki sinyumva ese nubwo kimeze gutya, nubwo numva aricyo mbanze mbaze uyu muntu tugikore. Ngiye buriya nkunda umuntu witwa Dani Vumbi cyane, turi gukora ni Danje, yaraje akora igitero kimwe akora na refre, aragenda arangira amuhamagara ati iriya ndirimbo numvisha ibintu ndi kuririmba ari ibintu biri kugenda ndamubwira ati ariko nta kintu kibi kirimo kandi ni ibintu bisanzwe n'ibintu bibaho, ahubwo ayo materime nyine bigomba kuririmba. Ejo bundi n'umubyeyi yazumva umwana wavuze ikintu agasobanukirwa icyo avuze, kubera ko nyine silenge zirahinduka bigenda bikura. Ibyo tubiganiraho none ajya ikora ndirimbo irasohoka iba nziza n'iki. Ariko ikintu cya mbere nyine wumva yagize n'amakenga, yaravuze ese koko ibi bintu nimbisohora biragenda gute. Iki ni ikintu umuntu wese yagombye kwibaza mbere y'ibintu. Bivuze ngo rero hari n'abandi bagira amakenga bakubaza ariko bakabeshywa kabya nta kibazo. Ati nibyo ngibyo, ariko abeshywa n'iki? Iyo ushatse kubaza neza abeshywa n'umuntu uri kumubwira, iyo amuteza amatwi umwanya munini yumva impamvu ari kumubeshya, abibwira ati ibi ni bisawa, ati sibyo bihitinga si ibintu by'ubusa byambaye ubusa, kuki atabwiye ngo ni sawa gusa ngo arekera hose. Aravuga ati sibyo bihitinga n'ubusa, kuki udatekereza se ko cyakubwiye ibiri negative ko ari byo bihitinga, kuki atabwiye ati bambaye imishanana si bose baba basa neza. Icyo kintu rero ntabwo utekereza impamvu kugira iyo nama n'impamvu imumotiveye kugira iyo nama niyi. Ese ubona nibishyiraho abantu bazabyakira gute? Ntabwo icyo kintu akikubwiye, akubwiye ko bazabireba, bazabikunda kubireba, ariko uko bazabyakira nacyo ni ikindi kintu cya kabiri. Kuko ikibazo si ukureba nakanda views, none se nugira views miliyoni abantu bose babonye ibintu byawe ariko bari kuvuga ati uyu muginga agiye kumureba rimwe sinzongera kumureba, wamureba butawakora ikintu atereka ariko kuriya ibintu byo turabizi ntagenda iri. Ibyo usanga rero wiborokeye ikintu kiri imbere. Sasa izo ngaruka zose iyo ukoze ikintu utatekereza no ku ngaruka yacyo, yaba nziza yaba mbi, ikintu cyane mbi biba bibi cyane kurusha. Generation zakirana gute? Kuri wowe ubona generation zakirana gute? Generation yakira na generation y'ubu ngubu ubona bihura cyangwa ntabwo bihura? Ubona dupingana cyangwa ntabwo dupingana? Ngiye kuvuga ikintu gikomeye ariko sharakiba reka nyivuge. Okay. Generation dufite generation mu muziki ubu ngubu nazita eshatu. Yep. Reka nzite eshatu. Hari kera igisope tuzi za Karanyuze, hakaza n'abangaba batangiye umuziki mushyashya kugera muri za 2012 13, hakaza n'abapeti bandi bashyashya baje babasanga. Yep. Icyo nshaka kuvuga rero ni iki, iyo generation iri hagati hari utuntu tumwe batate nawo konte kandi tw'ingenzi. Iyo generation hagati abantu babafanaga ubu ngubu barabyaye baba mama, icyo ni icyambere, abandi baba papa. Kandi ikindi bagiye iyo uri umupapa cyangwa uri umumama, nko mu mama magara kambwira ati umwana wanjye akunda ino ndirimbo yingiyo kokoze, kuki asiga amamagara atambwira ati nkunda ino ndirimbo wakoze, ariko kumbwira ati umwana wanjye akundi. Ashobora no kuba atayikunde ko akayikunda kubera ko umwana we yayikunze. Bivuga ngo wa mwana we ari kumva new generation, ari kumva abashyashya. None abo bashyashya niba aribo ari kumva cyane, ari nabo bari gucuruza. Wowe ukaba ukiri kugendera ko mama we yagukundaga niki kandi we waragukundaga niki, wowe kuki utari kumva ko wabaye old school gatoya? Icyo ni icyambere. Sibyo? Kuki utari kumva ko wabaye old school kandi mu buryo bubiri.
wakujije impano yawe kuki utumva ko nawe wakuze kuko bariya nabo ntabwo bagiye ngo babyare usigara uri mutoya nawe wakuze barakura ese muri uko gukura mu myaka ngezemo abapeti bashyashya baje ariko ndi kuvuga ibintu byinshi ndabwira ikintu urabona Medbeat ni inshuti yanjye Medbeat urabona njye kera nanjye nari impamvu nanze no rugero nari mbyibushye cyane nkuko nawe angana ejo bundi ngira imana ntangira gukora siporo ntangira kuzikora birakunda bicamo ejo bundi ndagenda ntangira kumera Medbeat nabi kuki udakora siporo ni iki n'iki nongeye nibuka ko Medbeat murusha imyaka 10 mpita nibuka ko mu myaka ye niko nanganaga kandi hari n'abantu nanjye bambwira ngo nkore siporo ariko simbumve mpita mvuga ni rero nubwo Medbeat ari inshuti yanjye tunakorana tunagira gute ariko harimo difference mu buryo twumva ibintu ntabwo tungana urumva icyo kintu sasa ko nubwo dukorana ntabwo tungana none muri uko kutangana n'igihe mu iki cyambere bivuga ngo hari n'ibintu azi ngewe ntazi bigezweho kimwe nuko nanjye ari byo nzi bya kera we atazi kuko yaje petetere batari coding amagitari mu buryo bugoranye cyangwa mbega ama instrument ibintu byariyongereye rero ako kantu wakasobanukiwe niko kagufasha gukura ngenge ndeba ba Two Face cyangwa abandi bantu banze abamaze igihe kinini akora ariko haza new generation ntabwo yirwanya yakira ntabwo mu compete urakira ahubwo ikanagufasha kuko ikintu cya mbere kiba gihari impamvu ndi kubiganira gutya nuko mbabamo ni inshuti zanjye kubiganira ngo bitanga igisubizo uburi kuganira n'umupeti muto muri iki gihe ugasanga akunda uriya muhanzi wo hejuru mu rutagatoye akunda n'ibintu akora aranamufana ariko akaba ari ibintu bibiri hari igihe umwana abagufana kanguye nk'urugero hari nk'abana banyandikira producer nkumva arambwira ati ngende umuproducer akanyumvisha amabita akora nkumva we akora trap zigezweho nge sinzi gukora trap cyane nkumva akora trap anakunda trap aranabizi neza ko nakora trap ariko akunda akazi kanjye nge rero bizaba stupid ningenda nkashaka kumwempoza ati izi beat zawe rero za trap kora zikora nkatangiye kumushyiramo bya bindi byanjye urumva ndi kwibagirwa ko deja arabizi ko ndi mukuru ndi kumubwira birashaje icyambere yanyubashye urumva amunyubaho ko ari mukuru murusha akazi ariko hari n'igihe bafite confidence nawe ko ibintu bye byikije narabikurusha biri na suri kandi nabyo koko ababindusha none ngiye kuba rero yanyubashye mfite niyo confidence no kuba muri hejuru hari igihe nshaka gukoresha iyo power kugira ngo muyobore we ahadashaka kujya hakazamo ya conflict ayo bita conflict de generation aho kugira ngo ubwira umupeti ugezweho ati kora indirimbo ngewe nze nanjye ndirimbe mufashe turirimbe ibintu bigezweho wari gushaka kumubwira ati ngwino dukorane indirimbo aririmbe mu byawe kandi we azi kubiri kurimba ari bya kera urumva iyo difference aho kano kuba flexible ukavuga ati ngewe none ibyanjye cyo kera nakoze we mbwira ibyanjye ukuntu mubikora banze wumve none ati none wagiramo kanu mukajya inama ariko wabanje kumwumva no kumumenya ukamenya ko iyo young talent irahari no kutayumva ushobora kuzapfa utayumvishe cyangwa ukaba flexible ukayumva ni ibyo bintu bibiri arakoze cyane reka tujye kuri Instagram hano hariho ubutumwa bw'abandi bantu reka turebe Maurice yavuze ngo yo Luckman Zemana this is a living legend kabisa much respect niba afite igikoresho cy'umuziki yihangane atwumvisheho gakeya kandi mumbarize ese kuba producer bisaba iki kandi ni gute yamenye gucuranga piano niba ari igikoresho cy'umuziki ufite waducurangiraho gatoya nta gikoresho mbona cy'umuziki ufite ariko ushobora kuba ugifite muri wowe ndagifite uragifite okay mucurangiraho gatoya umuvandimwe bamwita Maurice curanga byinshi curanga piano curanga gitari hose njyana nkoraho piano natangiye muri za 2000 kangahe ariko nyuma Imana iza kumvumbuza n'akandi kantu njya ncuranga ka trumpet iyo ngiye bayita trumpet nikora kenshi no mu ndirimbo nyinshi zimwe na rimwe njya nkora ngerageza gushyiramo utwo tuntu turi natire usanga hari nk'indirimbo yaza vani iya Bravani ya indi oya irangira harakana
nakarikodinze n'umunwa ngashiramo efe kasoundinga neza umuntu akumva kumva na instrument ni bya bindi nvuga byo kugerageza kuba creative ntugire ubwoba rero ako nakandi ka instrument mfite hano urakoze ako nisaba byata ariko bigusaba umwuka mwinshi bro bisaba ntabwo ari umwuka sinzi ikintu bisaba gutekereza gake okay nekerere cyane ndabyica great Chris the Dance yavuze ngo mwiriwe cyane Lucky turamwemera phone abazaga Pastor P natubwire ese abona ari ikihe kibazo gituma umuziki nyarwanda utagera twigeze kubivugaho gatoya wakoze cyane Chris Munezero nawe ubutumwa bwe twabonye yego Lucky ni Munezero mbariza Pastor P utise mu buzima ni irihe jambo butakwira atavuze utise afite umugore cyangwa family kid kandi imitima myinshi cyane urakunzwe byatari bro Pastor P nirihe jambo umunsi ushobora gushyira utavuze ntushaka kwira navuze Imana mu kanwa kanjye Imana okay urakoze cyane baza how can we make Rwandan music pop up from all other genre of music thanks I've already worked with him and I like his vibe urakoze cyane Alpha Tattoo Kigali Alpha Tattoo turagushimiye cyane Lick umufata gute bro Lick mufata urumva nimba turi ku rugamba mu gisirikare Lick mufata nk'ingabo nawe twatangiranye twatiri kumwe ku murongo w'imbere ariko we yaje ku murongo wanyu ugiye kwana ko w'inyuma ko Lick naramukoreye indirimbo mbere natangiye mbere gatoya mukoreye imbere ariko igihe yaziye yaraje asitanga umusada munini none azana afite side itandukanye n'iyanjye ari bya ndi navuga nganjye naje ndo mu nyamuziki cyane ucuranga waza akora ibintu biri electronique cyane hip hop bya ndi ntamenyereye twarujijanyije kandi iyo monde yari ikenewe cyane nayo rero Lick bufata nk'umuntu Lick is even a genius nge ndamufana kabisa kuko nkiyo ndebye n'amavideo ubu ngubu akora ebana ni impano afite y'ibintu bye ni art muri rusange nkunda na video akora cyane mu bintu bya technology ndibaza afite ukuntu ari avance cyane rero Lick I really appreciate ibintu byose akora okay Kela ubutumwa bwe twabonye K Amber twabonye Inshuti King Kwizera Pro is like Pastor P arabona music nyarwanda ikwiye guhindura iki twabigarutseho cyane Papa Cyangwe urakoze cyane Papa Cyangwe Sas Chris twakoze Inshuti Rene nawe twabonye ubutumwa bwawe David Zappa Pro Jordan wakoze cyane tumusaza turamwemera cyane Bonheur nawe wakoze n'ubutumwa bwinshi butandukanye harimo na Method reka turebe wenda ubutumwa twafungiraho hano gatoya kugira ngo n'umwanya tuze kukoresha neza cyane mubaze ngo niki yabwira umuntu ushaka kuba producer thanks Lucky Masengesho twigeze kwivugaho cyangwa mubwire ntari ibi niki yakora umushaka kuba producer icyambere akwiga yagira notion ku muziki akiga gucuranga instrument kamenya kuko ari ibintu by'ingenzi nubwo waba wumva umuziki neza ukumvura binabizi ari ibintu ukeneye gusobanurirwa cyangwa by'ingenzi ukeneye gusaba rero ukeneye agakosi gato k'ishuri cyangwa guhugurwa n'umuntu cyangwa niyugura kuri YouTube biba bya tutorials nimba bifite ariko ukeneye d'abord kwanza kumva ko ufite iyo mpano y'umuziki noneho ukagerageza no kumva ko mu bintu ukora hari umuntu ubuzi kwigana ugasanga beat azikuba ushaka ama beat runaka kayigana ariko we yatashobora kuyicreate ibyo bibaho rero ushaka kuba n'umu arranger kuko umuproducer ari ibintu bibiri ushaka kuba wakora beat utazi gufata amajwi ngo ya mix ushaka kuba wakora mix utazi gukora beat bibaho cyangwa niyo mpamvu mu bana nkunda nyine nka Element buriya impamvu nkubwira Element yakoze indirimbo akanakora mix iba ari na nziza byose ariko ari n'igihe we akunda bati wenda Bob ngwino ufashe to mixing kiya ni ikintu kinini cyane cyiza no kuvanga niyo mpamvu mvuga ko ari mu bantu bazagera ku ifite umutima wo korabora no ku n'ibintu bikuza imana ya Dandambara wakoze cyane ati this young king guy I'm Pastor P it's my brother urakoze cyane Flick nawe ubutumwa twabonye ikiganiro cyawe turagikurikiye live gatanu kandi keep it up bro dohere big up kuri Pastor P turamwemera sana Bonejama waja turamwemera cyane urakoze cyane Crazy nawe wakoze cyane Puzzle wakoze cyane Kabanda turakwemera musaza urakoze cyane n'abandi mwese Queen Heart Manzi Mugabo Elvis ubutumwa bwanyu twagiye tubona turabashimira mwese mwaduhaye umwanya mugakira ibitekerezo byanyu kuri Pastor P kubera iki kuri Instagram yawe
utuma abantu batagutagenga cyane why mbere P nge abantu baragutaginga ibintu byinshi uko nakubwiye buriya ikintu cya mbere ni amakuru ariko nayahe makuru uri gufata nge naho nkunda gufata information nyinshi cyane kereka nyine izo numva ziri bungiriremo akamaro n'iki byose none ari abantu bagutaginga ibintu ugasanga ntabwo nari nkeneye no kubimenya uretse n'ibyo ngibyo rero nizera ko umuntu ngewe followinga kuri Instagram twaba twanaganira yananaginga n'ikimwe nuko twaganira uwo ngo niwe ushobora kuntaginga bigashoboka ariko muri settings hari ukuntu ngiye na followinga wabisetinzemo ntabwo wanagiye Pastor Pini atari wakoze kuduha umwanya wawe bro kandi reka ngushimire cyane wakoze kuduha ibitekerezo byawe ibitekerezo byiza kandi byubaka umuziki nyarwanda ndashimira cyane wowe na Versus ariko nashimira na televiziyo Rwanda muri televiziyo tujya tuganira kandi nibyo tuganira kenshi usanga ari cyo byamaze rero nanjye binerishemo kuba hari icyo mbasha gutanga mukanama uburyo bwo kugitanga ukamura uruvugiro rero no kunekereza mukantumira ndabishimiye cyane nshimiye RBA muri rusange na Versus. Thank you.